iyi radiyo mwumva ni radiyo inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Bakunzi ba radiyo nyine basubije muri kumwe na Musabyimana Gaspard. Hano muri studio za radiyo inkingi Buruseli rero nongeye kugaruka ku bintu bimaze iminsi bivugwa n'uriya mudamu Yolande Mukagasana. Yolande Mukagasana muzi ko mu biganiro byanyuze kuri za social media vuba hangaha wasangaga yakamejeje avuga ko kuri bo idamange bagomba kumuhekenya ko ndetse na Victoire Ingabire atarebye neza yasubira muri prison. Avuga ko hari umuntu wanditse igitabo ngo Impio dans la tombe ngo kuri we ngo yamubone yari kumuniga. Yavuze mbese amagambo asigaye amuva mu kanwa ariko ntabwo ari ubwa none nicyo nashatse kubereka. Yolande Mukagasana niko yamye kuko muri 94 avuga mu bitabo bye ndibubigarukeho ko umugabo we n'abana be bishwe, nawe akagerageza kurokoka, ariko amagambo avuga n'ibyo avuga usanga rimwe na rimwe afite n'ikindi kintu gisa naho ashaka gusesereza abantu ndetse no kugira abandi akomeretsa muri ibyo byago yagize. Reka tubihere ruhande. Mukagasana Yolande amaze guhunga avuye mu Rwanda yageze hano mu Bubiligi arakameza. Ibyari umubabaro we abihinduramo kubeshyira abantu, kuvuga amatiku, arakameza biratinda. Ngiye kubaha ingero nkeya. Ndibuka nko mu rubanza rwa Ndindirimana General Ndindirimana agera inahangaha yatse ubuhungiro birakomera, haza abatangabuhamya. Mu batangabuhamya rero nabo bose bari mu icyo gihe Mukagasana Yolande yarafatanyije n'uwitwa Gasana Ndoba barakameza kuko icyo gihe bari bagezweho televiziyo wasangaga zose zibarwanira kugira ngo zibabaze ibyabaye mu Rwanda, kandi koko nibyo icyo gihe byari ibintu abantu bavuga bati byagenze bite kugira ngo hapfe abantu bangana kuri. Mukagasana Yolande rero icyo gihe yavuze ibiriho n'ibitariho, arakameza biratinda. Byaje rero kurangira bite nako nta nubwo byarangiye kuko Gasana Ndoba na Mukagasana Yolande bagiye gushinja, ariko cyane Gasana Ndoba icyo gihe ndibuka ko komisiyo permanente de recours no kuvuga ni nk'urukiko rucira abantu imanza muri ibi by'ubuhunzi. Bagezeho baravuga bati Gasana Ndoba twabonye ibintu avuga beshya, bati usanga ari ibintu byo gushaka gusesereza umuntu, ntabwo ari ibintu by'ubutangabuhamya. Niho yatangiye gucururuka ndetse asa naho yitebeje kuko inahangaha iyo babonye ubeshya, kandi icyo gihe yari yabeshye yarahiye, ibyo bita kubeshya uri sous serment. Icyo gihe n'amategeko araguhana. Gasana Ndoba rero icyo gihe yashatse kwikosora ngo yandika indi nyandiko nk'uko babivuga muri urwo rubanza nyine rw'ubuhungiro, ariko baravuga bati ntabwo ari ibyo wabeshye twarabibonye, ntabwo urubanza tuzarusubiramo. Mukagasana Yolande rero ko icyo gihe bari abashodekanye bose bariho, umwe abeshya undi abeshya, barabeshye biratinda bigeze aho basa naho ibinyamakuru by'inaha bitakibaha ijambo, ariko bari baravuze zitabashe. Mukagasana Yolande rero ubwo yageze inaha nyine nk'uko nababwiye ajya kuri za televiziyo nyinshi, ndetse n'abazungu bamwe baramwegera bati inkuru yawe rwose reka twandikemo ibitabo. Banditsemo ibitabo, ibyo nababoneye ni 2, ngira ngo banditse nka 3 cyangwa 4 kuko hari n'ikindi cy'amafoto nabonye yakoze n'undi muzungu. Nibyo ndagira ngo tunyuremo makeya mwumve ukuntu harimo ibintu bitangaje. Muri ibyo bitabo bye rero avuga ko nyine abana be n'umugabo bapfuye, ariko ejo bundi numvise ikiganiro cya Padiri Nahimana havuga ati Mukagasana Yolande umugabo we n'abana barapfuye, atariko amakuru mfite ati kandi atariho ivumbi nk'uko mu Rwanda basigaye babivuga, ati nuko ibyo byose byabaye Mukagasana Yolande yagiye kurara kwa Colonel Munyengango. Ariko iyo nkuru narayumvise nyine Padiri Thomas Nahimana yivuze. Nsomye ibitabo bya Mukagasana Yolande nsanga kuko uwo mukoloneli Mukagasana Yolande aramuvuga, kuko mu gitabo cye ibitabo bye byombi nako arabivugamo. Aravuga ati avuga mbese ukuntu yihishe, akihisha munsi ya evier, yarangiza abasirikare bakaza kumukuraho, yari yihishe bakamujyana muri paruwasi ya Nyamirambo. Wa mukoloneli akaza kumukuraho akamujyana iwe mu Kiyovu. Uwo mukoloneli amwita Rucibigango, ariko
iyo bavuga ko yarayeyo icyo gihe ko ariyo yiberaga usanga bisa naho bihuye kuko no mu gitabo cyari aho bivuga aravuga ati koroneri uwo nguwo Rucibigango wankijije akampisha twarabanye igihe byacikaga atakajya zati nkabona rwose ararabye indimi ashaka kugira ngo mbese dukore ibintu ati nkanga ariko nageze aho ati rwose ndamwegera ati ndamufata ati ndamwegera iminwa irahura ati nuko ati ndamufata rwose n'amaboko ndamuhobera ati none ukundi kuboko kwe kwanjye ati mfungura lisane ati mfata igitsina cye ati ndakimasa ati mu kanya numva ibintu bishyushye birimo birantemba mu ntoki mbese ibintu avuga mu gitabo cye biteye ubwoba urumva rero uwo mukoroneri ntabwo ibyo Padiri Nahimana yavuze ntabwo yabeshyaga amuvugamo ndetse urumva ne byagezeho bakanavuga n'ibyo ngibyo byo kugira ngo bagere ku gitsina nabyo ni ibintu yavuze nuko nyine yabivuze akabishyira muri icyo kintu ariko nabyo birimo icyo gitabo rero cya Mukagasana Yolande agaruka ku bintu byo ku gitsina byaranyobeye igitabo cyitwa La mort ne veut pas de moi ni igitabo yatangaje akigera inaha nyine cyandikanye n'umuzungu witwa Patrick Mahi bagitangaje mu 1997 icyo gitabo rero kirimo ibintu byinshi bitangaje kuko nk'ubwo hari ahantu avuga ati iyo mpamvu uvuga yagarutse ku bintu by'igitsina cyane kurusha ibindi byose hari nk'aho avuga ati nkanjye abantu bose barandebaga bakabona ndi umugore mwiza ati kuko ati nambaraga amajini ati ndetse ati nari narabyaye abana babiri nk'abazungu ati kandi ati abantu bakavuga ko umugabo wanjye ati ni ngewe wari ufite ijambo ati mbese wasangaga ari ngewe mu gifaransa aravuga ngo niwe qui porte la culotte no kuvuga ko ari we mbese wari nyir'urugo afite ijambo mu rugo ati kandi nari mfite n'amafaranga ati ndi umugore emancipe mbese umugore wibohoye ati nkagira marinette ya Pierre Cardin ati kandi ati abo bose bandebaga ugasanga bashaka kugira ngo ati baze dukorane ibintu by'igitsina ati ndetse ati nari mfite abantu benshi bankunda atabonanze ni benshi ati ku buryo n'abagore benshi banyangaga ati kubera ariko ko mbarusha ibyo bintu byose atariko nta numwe nigeze nambura umugabo ibyo rero yagera akavuga ati ahandi agera kuri ibyo bintu wumva bisa naho bigaruka kuri ibyo by'ibitsina hari aho avuga ati haravuga ko abantu bavuga ko yari inshoreke ya General Dallaire akavuga ko umuntu wabivugaga ngo ari umugore witwa Maimuna Esperance ariko ngo yabivuga kubera ishyari mbese ibintu avugamo ni ibintu hari ahandi rero avuga ati hari igihe nigeze gushaka gutandukana n'umugabo wanjye ati rwose birakomera ati noneho turashwana ati ariko ati tumaze gushwana ati umugabo wanjye yari igitangaza ati yageze aho aramfata ati turagenda twubaka ibintu by'akabariro ati icyo gihe twakoze ijoro ryose ati mu gitanda ati mu gikoni ati ahantu hose mbeza ati ni ibyo twakoze gusa ati ibyo gutandukana biba bivuyeho ni byinshi ibyo bintu by'igitsina bigarukaho cyane avuga ati umugabo wanjye hari igihe natindaga muri dispensaire yanjye ati noneho natinda ati nkumva arantelefonnye mu masambiri mu masaa 3 z'ijoro ati icyo gihe namenyaga icyo ashaka ati kuko ati iyo nageraga mu rugo ati yagiraga icyo akanguyaguya ati ngasanga yatitse inyama ziri mu isosi icyo yita ngo ni ragu ati akanguyaguya akajya ntamika ati akambwira ngo fata imbaraga ati ngo kuko ngo tugiye ngo gukora ibintu bikomeye cyane ati icyo gihe twaratangiraga tukavuka umugoroba dutera akabariro ati tukagera mu gitondo ati mu gitondo nareba Joseph umugabo wanjye ati ngasanga asa n'umwana rwose w'umusore ati mbese ibyo bintu nabyo byamukukiyemo ni sinzi nahoze mbisoma nkavuga ariko se ahantu hose bagenda ugakubitana nabyo wagenda ugakubitana nabyo ngibyo ngo muri za 1994 hari haraje itegeko rivuga ko abantu bashobora kugira amavuriro ku giti cyabo ariko icyo gihe iryo tegeko ryari rikomeye cyane kubera ko bavugaga bati nitwemerera abantu gukora amavuriro yabo uzasanga ibitaro
bidafite abaganga bidafite n'abaforomo. Icyo gihe rero kubona ivuriro cyangwa kubona kabine medicale ku badokiteri byabonaga umugabo bigasiba undi. Ariko Mukagasana Yolande yarabibonye. Mbibutse ko Mukagasana Yolande yabibonye icyo gihe umuntu wategekaga ibyo biro byatangaga uruhushya rwo kugira ngo baguhe kabine medicale cyangwa baguhe dispensaire no kuvuga akavuriro gatoya, byatangwaga n'uriya Dr Vincent Birutani wabitegekaga icyo gihe, bamuhaye grade avuye gutegeka ibitaro by'Urutongo. No kuvuga rero nabyo no kugira ngo tubivuge bimwe bavuga ko abantu ngo nta myanya bari bafite cyangwa se babahezaga, ntabwo byari byo, kuko uwo mwanya wari umwanya ukomeye kandi abantu bose bifuza kubona. Ariko ngira ngo icyo gihe babihaga umuntu kubera Dr Birutani Dr kandi ari Dr ukora neza, nta kintu na kimwe umuntu yamunengaho. Imana imuhe gukomeza kuba inyangamugayo. Muri ibyo bitabo rero bya Mukagasana Yolande nababwiye nyine ibyo by'igitsina yakomeje kuvugaho, ariko ibyinshi birimo nanone ni ibyo yagiye abeshya avuga ati FPR yakijije abatutsi, ati kandi mu Rwanda n'abatutsi babamo, ati nyamara ati FPR yakijije abatutsi, ndetse aranatangira akavuga ati ndi umututsikazi w'umwimerere utanavangiye nk'uko babivuga ubu mu Rwanda ngo ndi umututsikazi ngo utavangiye, umuzi ko ubu mu Rwanda ko umututsi utavangiye nabyo bigezweho. Nawe rero avuga ko ari umututsi utavangiye, ariko yarangiza akavuga ati mu Rwanda nta batutsi babaho. Ibi ngibi rero ndagira ngo bisobanure bimwe muri bimwe yavuze ejo bundi, avuga ati hari umuntu wanditse ngo MP Daratombe, ati icyo gitabo naragisomye, ati ndavuga ngo wamumpa ngo munige. Burya rero umuntu wanditse MP Daratombe ni umuntu witwa Niwese Maurice. Niwese Maurice ni umuhanga cyane, ni umugabo w'umuhanga mu by'indimi, ni professeur akiga muri université ya Louvain-la-Neuve. Yigeze gukora umukoro mu 2005 aho yerekanaga ko igitabo cya Mukagasana Yolande kingikira muri Nove pas de moi yaragisesenguye icyo gihe, avuga ko ibintu bya Mukagasana Yolande bitumvikana, ko atavuga ko mu Rwanda hari abatutsi, hanyuma karangiza anavuga ko ari umututsikazi, hanyuma no mu gitabo kandi akongera akavuga ati nta batutsi bari mu Rwanda. Urumva muri niwe se asesengura icyo gitabo yabikoze muri biriya bakora abantu biga indimi, burya bajya basesengura ibyo bita le discours du langage, mbese ibyo abantu bandika n'ibyo bavuga hari ukuntu babisesengura. Rero nawe yarabisesenguye yerekana ko ibintu bitumvikana, ntushobora kwemeza ikintu ngo ugihakane nanone mu gitabo kimwe, kwemeza ikintu kanagihakana. Yaravuze ati ntabwo byumvikana cyane. Aho rero niho Mukagasana Yolande yatangiye kumwishyiramo, niyo mpamvu avuga ngo umuntu mba naramunize, nta kindi amuhora n'icyo ngicyo. Niwe se muri Israel n'umuntu umanga cyane, nababwiye ko ari umuntu muri za université wiyigisha muri za université y'Abafaransa. Ibyo bitabo bya Mukagasana Yolande ntabwo ari niwe se muri wasesenguye birimo. Hari umunyamakuru wundi witwa Jean-Marc Ducarin yanditse muri Jeune Afrique yo kuri 12 z'ukwezi kwa 7/1999, aravuga ati ibitabo bya Mukagasana Yolande yandikanye na Mahi, ati Patrick Mahi, ati n'ibitabo byo birimo ibintu bivangavanze bidafite ukuri na kumwe, ati kuko usanga avuga ko FPR nta bantu yishe, ati ibyo bintu ntabwo byakumvikana, ati kugira ngo avuge ko FPR barabatagatifu, ati byonyine bituma igitabo gitagaciro. Hanyuma akavuga ati iyo abivuga abashaka kugira ngo yerekane ko abicanye mu Rwanda bava mu gice kimwe, kandi nta bamarayika nta n'amashitani, nuko reba tukajya dukubita hamwe tukareba n'ahandi. Mbese n'ibya bindi bavuga ngo iyo ukoma urusyo ugomba gukoma n'ingasire. We rero ntabwo ari byo yakoze. Uriya munyamakuru yaravuze ati ibyo bitabo bya Mukagasana Yolande na Patrick Mahi nta bitabo birimo, ni ibintu bifatanyije byose, birimo ibintu bidafututse. Mukagasana Yolande rero yibasiraga abantu, burya yagomba kuba yaratumwaga hari na leta ya Kigali, kuko ndabyibuka nanone ari nta mu Bubiligi ko Rusesabagina atangiye kwinjira muri politike yashatse gukoresha ikiganiro mbwirwaruhame, ndabyibuka. Noneho abona icyumba cyo gutumiramo abantu, ngira ngo ni muri buri wese Lambert. Noneho Mukagasana Yolande ngo aravuga ngo Rusesabagina rwose yazanye abanyamakuru, mubona kuri televiziyo, aravuga ngo Rusesabagina ngo agiye gukoresha ikiganiro cyo guhakana jenoside, ngo kandi ngo aragikoresha hafi yiwe, ngo hari nka kilometero ngo zingahe, ngo none ngo agiye gutuma hahamuka, ngo urumva ngo ibyo bintu ngo ntibishoboka. Ibyo rero yari afite ukuntu avuga, agakoresha amagambo y'akaminuramuhini. Ndibuka nyine muri bimwe bya Ndindirimana babwiye bavuga ngo Ndindirimana ngo ntagomba kubona ibyangombwa. Icyo gihe Mukagasana Yolande yaravuze ngo Ndindirimana abona ibyangombwa by'ubuhungiro ngo ibyo azabisubiza.
ariko urumva yari amagambo ya Kaminura Muhini kujya kuri televiziyo ukavuga ibintu nk'ibyo ariko ntabwo yigeze abisubiza. Ndagira ngo mbabwire n'igihe zigira nyirazo urukiko rwa Arusha rwamuhanaguyeho icyaha naho yagiye hariya kuri televiziyo aravuga ati ntibishoboka urubanza bagomba kurusubiramo. Kurumva urubanza bajije iyo bakoze ikintu ntabwo we waza ngo niyo waba umeze ute ngo ubabwire ngo ntibasubiremo, ntabwo rero babisubiyemo ariko nabyo yarabivuze. Mbese ni ibintu bikomeye cyane ariko muri buka General Ndindirimana ko batamworoheye barakomeje barenyegeza kwiza igihe bamujyaniye Arusha ariko na Arusha yagezeyo bamuhanaguraho icyaha. Ubu ngubu ni umuntu wahanaguyeho icyaha ndetse yagarutse hano mu Bubiligi. Ni ibintu no kugira ngo mbabwire ko Mukagasana Yolande yakamejeje cyane ntabwo ari umuntu woroshye. Reka rero tugaruke muri ibyo ngibyo byavuba aha ngaha bya Idamange avuga ati twamuhekenya. Ibyo bintu yabivuze no kuri Kizito Mihigo. Burya Kizito Mihigo amaze kwitaba Imana mu 2020 mu kwezi kwa kabiri yarakamejeje yandika ibaruwa ndende avuga ko Kizito Mihigo yizize ko yaratangiye gukorana n'abanzi, mbese aramushinyagurira biratinda. Kandi aravuga ati twari tuziranye Kizito Mihigo twari tuziranye atari umwana mwiza ati ndetse niwe wamperekeje ku kibuga ati rimwe mvuye mu Bubiligi nje mu Rwanda ati mubwira ko tuzahura nagaruka mu Rwanda atari ko ageze mu Rwanda asa n'anyishituye ati nkajya mu telefona ati cyane cyane amaze kuririmba indire yanibyo ivuga ngo igisobanuro cy'urupfu ati nkumva aranyihoreye atari ko ati yariziza ati ni ibyo bintu rero byababaje abantu benshi babacika cumu. Ndibuka ko witwa Philbert Muzima iyo baruwa ya Mukagasana Yolande yaje mu kinyamakuru igihe cyo ku itariki 27 Gashyantare mu 2020. Icyo gihe rero witwa Philbert Muzima nawe w'umucika cumu agomba kuba muri Canada yamwandikiye yakoze inyandiko ku itariki 26 z'ukwa kabiri mu 2020 avuga ati Mukagasana Yolande ati amagambo ava kuri Kizito Mihigo ntabwo ashobora kugusubiza ati wagombye kuba wicecekeye. Aravuga ati uri umubyeyi warokotse jenoside ufite abana bahekuwe na jenoside ati wagombye guhoza nyina wa Kizito nawe ufite umwana wishwe wahekuwe. Ni nko kumubwira ati ubundi umubyeyi ahoza undi ntabwo umubyeyi wapfushije umwana we wamutera icyuma mu mugongo ati ni nkuko nawe umuntu yakubwira yagushinyagurira kuri biriya by'abana bawe bapfuye ati ibyo bintu rwose ati ntabwo nifatanyije nawe muri ibyo bintu ati ibyo bintu ntabwo ari iby'umuntu muzima. Akavuga ati bishoboka bite ko ugera aho hantu ukavuga ko ati nyamara ndakwibuka mu 2011 ati mu kwezi kwa mbere 11 ati rwose usa naho wemeranya na Kigali kuba yari yaratumiye abantu ngo bahoze ari intera hamwe abitwa ba Kamarade abitwa ba Kigurube icyo gihe ngo bari baje muri ya porogaramu ya Kamensi. Aravuga ati bishoboka bite ko icyo gihe wabashyigikiye none ukabona Kizito Mihigo barimo bamurenganya n'umucika cumu ukavuga ngo yizize ngo ubundi ngo umuntu wari watangiye kuvuga biriya bintu ngo nta kuntu atakwiyahura nawe ukemeranya na leta ko Kizito Mihigo yiyahuye. Ati none se Kizito Mihigo kuravuga ngo yarizize kubera ko yari yatangiye gukorana n'abanzi ati bishoboka bite ko ubwo ngubwo ntabwo abo bantu mwakoranaga wavuga ko abo bantu bagomba kuza mu Rwanda s'abanzi. Ararangiza rero akavuga ati rwose Mukagasana Yolande nta gisubizo cyawe nkeneye Imana yonyine niyo izabikwibariza. Ibyo rero ni nkabiriya nyine yavuze kuri Damange nabyo mwarabyumvise avuga ati twamuhekenya naho muzi ko yakoze ibiganiro byinshi n'ejo bundi muri ibyo ngibyo abivuga n'ubundi yari arimo gukora ibiganiro avuga ko bamuhekenya. Umva guhekenya umuntu nabonye umuntu wamwandikiye ati ese mama mu Rwanda hadutse abantu basigaye ari abantu babaryo kubarya abandi. Urumva ko hari n'uwavuze ati burya karenze umuntu akarushya hamagara kandi koko nibyo amagambo yavuze ntabwo ari amagambo yava mu kanwa k'umubyeyi cyane cyane umubyeyi uvuga ko yahekuwe na jenoside ntabwo yagombye kongera kuvuga ati nanjye abantu reka mbahekenye. Urumva ibyo bintu by'urupfu cyereka niba byaramukukiyemo nabyo birashoboka kuko urumva amagambo avuga ntabwo ari amagambo umuntu yavuga ari muzima yagombye kuyavuga ariko akanagira akavuga ziga kuko buryo wamugana karenze umunwa karushya amagara. Ngibyo rero nguko nagira ngo ngire icyo mvuga kuri bya Mukagasana Yolande n'ibi bitabo bye n'aya magambo arimo avuga. Mbese umuntu yamubwira ati yumenya gusaza utanduranije cyane. Ngaho rero murakoze yari Musabyimana Gaspard hano muri studio za Radio Inkingi Bruxelles.